Ngo buri muntu wese, chaque être humain, buri nyoko muntu yose, il est né avec des liens. avukana imigozi. D'où Niyo mpamvu impérativement byanze bikunze le besoin akeneye d'un libérateur. umurengezi. Un prisonnier ne peut jamais libérer notre prisonnier. Imbohe ntiyashobora kubohora indi mbohe. Le prisonnier est libéré par celui qui est libre. Imbohe ibaturwa cyangwa ibohorwa n'umudendezo. C'est Jésus qui est libre. Yesu niwe w'umudendezo. Il peut libérer les captifs. Ashobora kubohora imbohe. Parce que les gènes qu'il portait, Kubera ko ibitemba muri we, ce sont les gènes de Dieu. ni ibitemba mu Mana. Iyo birivuga ibirivuze ngo demeure y'umuntu, aho umuntu atuye, ibivuga ko ari ubuzima bwawe bwose muri domene zose. Uvuga ngo Yesu avuze ngo jyewe na data tuzaza muri uwo muntu yumvise amagambo yanjye akayemera akayizera. Jyewe na data tuzaza muri we duture muri we. Iyo bivuze ngo tuzaza duture muri we, tuza kubibona ni muri wa muntu w'imbere, ariko bifite impact ku bintu byose bigushamikiyeho. Hallelujah. Iyo Imana ivuze ngo nzaza nture muri we, bivuga ngo ibintu byose bigushamikiyeho byose irabituramo. Byose. Twitege rero impinduka Imana iri buzane mu bintu byose bidushamikiyeho. Iyo uhumanye n'ibyawe birahumana. Iyo uhumanye n'imodoka yawe irahumana. Ibintu byose ibyo ukozeho birahumana. Kese nukora kuwera ntushobora kumuhumanya, ariko kandi ntabwo ashobora gukweza. Ibyo ni Imana yabwiye abatambyi. Uhumanye ibye birahumanye, ariko uhumanye ntashobora gukora kuwejejwe ngo nawe ahite yera, kandi ntashobora kumuhumanya. Urayumva? Ibyo biri muri Malaki. Bivuga ngo uwejejwe n'ibye biba byejejwe. Nakora kuwuhumanye ntabwo ahita mweza. Uhumanye n'ibye birahumanye, uwejejwe n'ibye birejejwe. Ahubwo urihumanye yezwa ari uko, amen, umuntu we w'imbere yejejwe. Kandi umuntu w'imbere yezwa n'ijambo. Ngo noneho mumaze kwezwa kubw'ijambo nababwiye, niko Yesu yavuze. Amen. Bibaye gutyo abantu bose tujya dusuzanya bakaduhumanije. Sibyo? Tujya dusuzana n'abarozi n'abapagani b'ingeri zose. Ntabwo duhita tuba abarozi. Ababeshyi. Nuvuga ngo byose bituruka ku muntu w'imbere. Iyo umuntu w'imbere yejejwe n'ibindi byose biba byejejwe. Iyo umuntu w'imbere ahumanye n'ibindi byose biba bihumanye. Biba bihumanye. Yuda, agatabo gato cyane muri Bibiliya, ari byo kavuga. Niko kabanziriza ibyahishuwe Yohana. Niko kabanziriza ibyahishuwe Yohana.
niho murahita mutahura situation ikomeye cyane. Umuntu ahumanye mu muntu w'imbere akaga arimo. Yuda ku murongo ariko kugira ngo mubitahure neza reka tusome hose kuko ntabwo igira ibice bibiri, ni igice kimwe gusa. Hanyuma ndaza kubabwira umurongo turi busome wariwo, kuko niduhera kuri 20 bamwe batajya basoma nibaza kuva ibyo ari byo. Dusomere urwandiko rwa Yuda, turusome rwose. Ntabwo ari Yuda Iskariyoti, ntabwo ari Yuda uriya yagambaniye umwami. Uyu Yuda avukana n'umwami kuri nyina. C'est le frère du Seigneur. Murayumva? Na Yakobo avukana n'umwami. Urwandiko rwa Yakobo. N'uyu Yuda avukana n'umwami. Vuga ngo Yesu amaze kuvuka, Mariya yabyaye abana, abyarana na Yosefu. Ariko Yesu yavutse Mariya atarabana na Yosefu. Kubana, murabyumva? Ataraba umugore we. Okay. Yuda imbata ya Yesu Kristo kandi mwene se wa Yakobo, ndabandikiye mwebwe abana. Niumva? Mwene se Yakobo. Yakobo mwene se? Mwene nyina wa Yesu. Sibyo? Foko bimenya. Yuda kubera iki yavuze ngo mwene se wa Yakobo? Murazi impamvu se? Kugira ngo mumumenye. Mumenye ko il est de la famille du Seigneur. Wayibise? Hagati y'icya mbere ku murongo 18-19 mwumva ibyo Pawulo avuga. Imyaka 3 ishize ndazamuka ngiye Yerusalemu gusura Kefa, mara iwe iminsi 15, ariko mu zindi ntumwa nta wundi nabonye keretse Yakobo mwene nyina w'umwami Yesu. Wala. Mnaelewa hayo? Nago Yuda mwene se wa Yakobo. Hapana? Yakobo mwene nyina wa Yesu. Kuko ise wa Yesu ni Uwiteka Nyiringabo. Muzajye mwiga ibyanditswe. Ubushize nababwiye ngo il y a ce qu'on appelle l'harmonie des Écritures. L'harmonie. Uguhuza. Iriya verset nuyicurika uraza gutatira n'izindi, uraza kuzibuza umwanya wazo. Donc Dieu a placé chaque parole, amen, Imana yafasha buri jambo ryose dans sa place mu mwanya waryo pour former un tout. kugira byose bigira ikintu kimwe. Voilà là où les sectes se sont perdus. Kugira ngo ikintu cyitwa secte kiba cyavuye muri cya kindi. Pour que quelque chose s'appelle secte chrétienne, nuko iba ari ya gikristo ariko yifatiye agace k'ijambo bakubakiraho doctrine yabo. Mabyumvise? Idini nimba ritari ya gikristo ntago ujya kwitwa secte. OK? Secte, c'est une partie de cet ensemble N'igice cy'icyo cyose qui s'écarte de l'orthodoxie. kitandukanya ku mahame. Orthodoxie ni kuvuga ngo ni ibintu byemewe. OK? Nuvuga ngo nta data nta mwana nta mwuka wera ngo byose ni Yesu, akayo yubakiraho doctrine yawe, la Bible t'appelle secte. Ni kuvuga ko Yesu amaze kuvuka, nyina Mariya yarabyaye. Imana yahise iha Yosefu uburenganzira bw'umugore we, kuko icyo Imana yashatse gukora yaragikoze. Nuko umwari atigeze aryamana n'umugabo abyara umwana.
ibimaze kuba, Yosefu yaba uburenganzira bwo kwegera umugore we. Uza bibabaza biri muri Bibiliya. Yuda mwene se wa Yakobo, Yakobo mwene nyina wa Yesu. Wara hanyuma numva iyo teoloji izaza ihindura ibyo. Bazahandika se izi nzandiko, kandi aba bahamya hano babaye muri icyo gihe. Pawulo yari ahari mu gihe cya Yesu, na Yuda yahamije ko avukana nande na Yakobo, akavukana na Yesu. Kuri nde? Kuri nyina. Katusomere Yuda rero. Mwumvise ko Yuda ni muvandimwe wa Yesu kugumubiri. Inda yabatwise ni imwe, ibere ryabongeje ni rimwe. Ibyo mujye mubimenya. Amen. Soma. Yuda imbata ya Yesu Kristo kandi mwene se Yakobo, ndabandikiye mwebwe abahamagawe bakundwa, kuko muri mu Mana Data wa twese, mukarindirwa Yesu Kristo. Imbabazi n'amahoro n'urukundo bigwire muri mwe. Bakundwa, ubwo nagiraga umwete wo kubandikira iby'agakiza dusangiye, niyumvisemo ko mpaswe no kubahugura, kugira ngo mushishikarire kurwanira ibyo kwizera abera bahawe rimwe, bakazageza iteka ryose. Kuko hariho bamwe baseseye muri mwe rwihishwa, bagenewe kera gucirwaho iteka. Aba rero nibo ashaka kuvuga, muraza kumva icyo ndi bubavugeho niturangiza. Ni abantu batubaha Imana, bahindura ubuntu bw'Imana yacu isoni nke, bakihakana Yesu Kristo ari we wenyine databuja n'umwami wacu. Ndashaka kubibutsa, nubwo byose hari ubundi mwigeze kubimenya, yuko umwami Imana imaze gukirisha ubwoko bw'Abisirayeli kubakura mu gihugu cya Egiputa, hanyuma irimbura abatizeye. N'abamarayika batarinze ubutware bwabo, ahubwo bakareka ubuturo bwabo, ibarindira mu minyururu idashira no mu mwijima w'icuraburindi, kugira ngo bacirweho iteka ku munsi ukomeye. Kandi ni Sodomu n'i Gomora n'imidugudu yari ihereranye naho, kuko abaho nabo bitanze bakiha ubusambanyi no kwendana mu buryo imibiri itaremewe. Iyo midugudu yashyiriweho kuba akabarore, ihanwa n'umuriro utazima. Uko niko na ba bandi b'abarosi bonona imibiri yabo, bagasuzugura gutegekwa, bagatuka abanyacyubahiro. Nyamara Mikayeli ari we marayika ukomeye. Abanyacyubahiro bavugwa hano murabumva? Ce sont les puissances spirituelles. Mu isi y'umwuka hariho abatware bwa Satani n'abatware b'Imana, les archanges, abamarayika ubushobozi. Abantu batuka ibyo batazi. Ntabwo mujya mwumva abantu batuka ibyo batazi? Bagatuka Imana, bagatuka abanyabubasha bo mu isi y'umwuka. Abo nibo bavugwa hano. Nyamara Mikayeli ari we marayika ukomeye, ubwo yatonganaga na Satani agira impaka nawe intumbi ya Mose, ntiyahangaye kumucira urubanza amuvuma, ahubwo yaramubwiye ati, umwami Imana iguhane. Ariko abo bantu batuka ibyo batazi ndetse n'ibyo bazi, babwirijwe na kamere yabo, barabyiyononesha nk'inyamaswa zitagira ubwenge. Tukiraho, kirazira kuvuma Satani, kirazira kumuvuma no kumutuka, ariko turemerewe kumwirukana. Mugeze mwumva Yesu avuma abadayimoni yirukanaga? Yarabategekaga bagende. Ni bande bajya bamuvuma? Ni bande bajya vuma Satani? Mujye mumuvuma? Umunsi musaba imbabazi. Yes. Mukwiye kubyumva hano. Mukwiye kumva ibyo Imana ivuga. None wowe urusha imbaraga Mikayeli. Mikayeli
barwanira umubiri wa Mose na Satani. Mose amaze kuva mu mubiri. Mumvise hano ngo Mikayeli nubwo ahambaye ntigeze amuvuma Satani. Ahubwo yaramubwiye ngo Satan, quel te te reprime. Uwiteka aguhane. Hanyuma uragenda ngo turakuvumye. Ahubwo Imana ikubabarire uzagira amahirwe uzagere mu ijuru. Nutajya mu ijuru utamona kabisa. Azakumvisha kandi uzaba ubikwiriye. Ibaze rero Satani agufashe imbona nkobone. Iri toro nshaka yuko ritamu bigari ya kirokore. Abantu babe instruits. Il faut que vous soyez instruits. Mwigishwe. Faut jamais maudire le diable. Ntukigere uvuma Satani na. Il faut le chasser. Ahubwo mwirukane. Yesu yavuze voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront cru. Dore ibitangaza bizaherekeza abizizera. En mon nom, mu izina ryanjye ils chasseront les démons. bazirukana amadayimoni. Il n'a pas dit vous maudirez les démons. Ntabwo yavuze ngo muzavuma amadayimoni. Ibintu byinshi indwara zo mu mwuka tugira nukubera ubujiji. Ukaba waravumye uravuma ugatuka abanyacu. Parce que Satan, écoutez-moi, Satani, même si Dieu l'a maudit, nubwo Imana yamucyashe cyangwa yamuvumye, Imana we yaramuvumye. Comprenez? Dieu a chassé Satan du ciel. Imana yirukanye Satani imuvana mu ijuru. Ça veut dire devant Dieu il est maudit. Nibango imbere y'Imana aravumwe. Il ne peut plus se présenter devant la face de Dieu. Ntashobora kuseruka kandi mu bwiza Il est bwa. banni de la présence de Dieu. Yirukanywe mu bwiza bw'Imana. Mais Ariko Dieu ne lui a pas retiré sa puissance. Imana nigeze imwambura ububasha bwe. Comprenez? Murabyumva? Il n'est pas devenu un simple ange. Ntabwo yahise ahinduka umumarayika usanzwe. Il est resté un chérubin. Yakomeze kuba umumarayika w'icyubahiro. C'était un archange. Ni umumarayika w'icyubahiro. Nibyo Jude avuga hano. Ngo ces gens, à cause de leur ignorance, ils injurient les gloires. Bariya abantu kubera ubuswa bwabo batuka n'abanyacyubahiro. Et parmi ces gloires, Kandi muri abanyacyubahiro Jude mentionne aussi Satan. Yuda ashiramo na Satani. Est-ce que vous comprenez? Murabyumva? Bamwe barabera bacanganye. Kuko kuva ukiri muto ngo shitani nimbi. Po iragatsindwa. Siko batwigishije. On ne maudit pas Satan, on le chasse. Vuma baramwirukana. Comprenez? Murabyumva? Les démons font partie des diables, c'est l'armée de Satan. Abadayimoni ni ingabo za Satani. Mwebwe muzarebere kuri Yesu. Siwe kitegerezo. Mwigeze muvuga ngo wa daimoni ndakuvumye. Ndagutegetse muvemo. Mwabyumvise? Unisikie vizuri. Ukikufa leo Umve neza. kama wewe ni mbinguni None upfuye na unatenda haya mambo, ukabukora ibintu nk'ibi, utapata shida. uzahura n'ingorane. Shetani atakupa shida Satani azakushira mu kaga. kandi arazi ibyo Imana yamwemereye. Nimba utabizi, arazi ibyo abujijwe n'ibyo yemerewe. Muzi ko nawe afite ibyo yemerewe. Uyu munsi rero teology yanjye iraba karanze. Jabazigazo Paulo avuga ngo uriya muntu yacumuye muri mwebwe, il a blasphémé contre Dieu. Il est en train de parler aux Corinthiens. Mu Bikorinto, Il y a quelqu'un parmi les Corinthiens qui a blasphémé hari umwe mu Bakorinto yavuze iby'ubupfapfa envers Dieu. ku Mana. Et Paul dit, Hanyuma Paulo avuga ngo un tel individu, umuntu nk'uwo mukobanyi, comprenez? Même dans l'épître à Timothée, il a parlé de certains hommes. no muri mu nzandiko za Tito yaravuze abagabo bamwe. Un tel individu, Umuntu nk'uwo je vais donner son corps à Satan nzaha umubiri we Satani pour qu'il apprenne à ne pas blasphémer. kugira ngo yige kutongera kuvuga iby'ubupfapfa. Mu Kirundi avuga ngo kurogota ku Mana, blasphémer. Sinzi mu Kinyarwanda. Kuvuga iby'ubukobanyi. Afin que son corps Kugira umubiri we soit livré à Satan, uhabwe Satani, mais que son esprit soit sauvé ce jour-là. ariko mu mwuka we ukizwe kuri uriya munsi. Murabyumva?
roho ye ntiyayihaye satani. Satani yamuhaye iki? Umubiri we awukubite sawa sawa izakabwana, kugira ngo bimutume yihana, noneho iroho ye ikizwe. None se Paulo se ni uwo muntu yahaye satani ntiyamwakiriye se cyangwa ntiyamwakiriye? It was his right, kari uburenganzira bwe. ati noneho naguhawe, reka nkwereke sawa sawa, muve mu bwana uko vuga ko guceza tu. Agakiza si imikino. Uwo muntu yarakubiswe, ntawe ubizi umubiri we satani cyo yawukojeje, yaramukubise. Uzi ko satani Imana iti mumuhe satani uriya muntu umubiri we, ukereke soit sante ufite, utangira gukubitika, ugakubitika les ulcères, ibibyimba, des problèmes tout genre, ibibazo byo mu buryo bwose, la pauvreté, ubukene. pas seulement ça, Atari si ibyo byonyine, et tu commences à puer alors que tu es vivant. ugatangira kunuka kandi uri muzima. Wakwinjira muri bisi abantu bakavamo, ku kazi ntibashobora gukorana nawe, barakwirukana, ugatangira kugenda uri wenyine. Même les porcs fuient loin de toi. N'ingurube zikaguhunga, ugakubitika. Wewe unacheza na Mungu wewe, urakina n'Imana wowe. C'est ça. Nibyo Satan, il amène toutes sortes de mots. Satani akuzana amadayimoni yo mu buryo bwose. Nugira Imana nka Nebukadinezari, ugahita wibuka impamvu y'ibyo bintu byose birora kugeraho, ugahita upfukama ugasaba Imana y'umujije imbabazi. Nibyo Paulo yavuze ngo umwuka uzakizwe. Imana iti kubabarira, noneho ikakurestora, kavuga iti amasomo yafashe. Mushaka ko tugeraho? Abantu ntago babizi. Imana ishobora gutyo umubiri wawe ukakuvaho, uruhu rukuma, amatwi akagenda kuvaho, akabora, la chair tombe en lambeaux, Amatwi, umubiri ukabora. Abaganga bagapima, amafaranga yose ukayatanga, ukajya mu Buhinde, ukajya muri Amerika, ukajya hehe, ukajya Afrika y'Epfo n'iy'Amajyaruguru. Turabona ko urura sufura, ariko nta ndwara tubona. Sasa nini? Ukajya mu bapfumu, kuko amaherezo ujya mu bapfumu. Sasa abasenzi bagasenga bigafata zero, kuko bari barasenga against the will of God, ibihabanye n'ubushake bw'Imana, kuko n'Imana yamukubise. Ariko si yamukubise, yamuhaye nde? Satani. Umutima wavuyemo. Mubaha Imana nawe ubundi ni ibibazo. Bari abapagani bajya batuka Imana mukabona barakomeza kubaho, sinagwa ari ibindi. Imana bati ntibazi gutandukanya kuryo ni kumoso, nibadakizwa bazajya muri wa muriro. Imana mu gihe cyo kubaho kwabo Imana ikabihorera. Ariko aba bantu bakubitika nabamenye Imana bakayituka. Wabyumvise? Parfois ngo qu'ils apprennent à ne pas blasphémer, bige kutarogota kumana, kutaba bakobanyi, bajye kuvuga iby'Imana bakayivuga nabi, barakubitika bigakomera. Mungu atusaidie. Bani dufashe. Ntabwo ari ibintu ukinisha. Nyuma muzajya mwumva babwira igihe cyose ngo uzakinisha ibindi, ntukinisha iby'Imana. Uzibere umupagani wigende kure, ujye mu bupagani bwawe, ariko pana gukinisha Imana, kuko ni guhagurukira byaba ikibazo. Amen. Umuntu yitwaye ntabagabo babiri, abagabo babiri baragize ikibazo, Imenayo na Alexandre. Ese hari abantu bafite amazina hano? Imenayo, Alexandre. Dusomere Timoteyo wa mbere igice cya mbere ku murongo wa 18-20. Ibi bintu ntabwo ari imigani.
biti mwana wanjye timoteyo ndakwihanangiriza nkurikije ubuhanuzi bwa kera bwahanuye ibyawe kugira ngo buduheshe kurwana intambara nziza ukomeje kwizera kandi ufite umutima uticira urubanza. Uwo mutima bamwe barawuretse bahinduka nk'inkuge imenetse ku byo kwizera. Muri abo ni Humenayo na Alexanderi abo nahaye Satani kugira ngo babyigireho kudatuka Imana. Amen. Abakorinto wa mbere 5 soma ku murongo wa mbere ugere ku wa 5. Inkuru yamamaye hose yuko muri mwe habonetse ubusambanyi ndetse bw'uburyo butaboneka no mu bapagani, umuntu kwenda mukasi. Namwe murihimbaza aho kubabara, kandi ari byo byari bibakwiriye ngo uwakoze icyo cyaha akurwe muri mwe, kuko jyewe nubwo ntari kumwe namwe mu mubiri. Flora, muri iki gihe turimo nakurwa muri twe, sibyo? Bahita batwandika mu mvaho ate itorero ry'abantu kandi yajyamanye na mukasi, ati nitere ati arakaze. Murashaka twese tuzashirire mu muriro? Niba mushaka ko tuba itorero rishimwa n'Imana tukwiyogendera muri Bibiliya, malgré tout ce que les gens peuvent dire, parce que l'autorité de Dieu est en jeu. utitaye ku byo abantu bavuga byose. Nidufunga amaso ku byaha ntago tuzitwa itorero. Mwabyumvise? Tuzitwa l'usine à torréfier le café, uruganda rwo gutunganya kawa. Kuko jyewe nubwo ntari kumwe namwe mu mubiri nahoranye namwe mu mwuka. abantu bangahe bakoze ibyaha bakabahugura bakabahana bakagira gute, amaherezo bakananirana, babafatira ibyemezo byo kubaha akato. Murabizi, nous sommes dans une société de rumeurs. Turi mu muryango w'amatiku. C'est une société de rumeurs. Vous comprenez? Murabyumva? Radio trottoir. Radio munwa. Abantu kuko badasoma ntibakurikira ibintu biri legal, noneho bahita bakomeza kuba muri radio munwa. Abantu barizera ibihuha kurusha ukuri. Ntibareba televiziyo ngo barebe ibintu nibyo, basome ibitabo, basome ibiki. Abantu bagendera n'abantu twabona ba intellectuel bagendera mu bihuha. Murabyumva? Bakaba mu bintu by'ibihuha. Ejo nababwiye ngo umuntu agatelefone ngo ntagihuha abantu sha. Biberekana uburwayi bw'abantu. Donc, c'est une société qui est encore primaire. Jango ukiri hasi cyane. Ça veut dire ibihuha. Donc, les rumeurs. Des rumeurs. Umuntu kose ibyo bintu wabyumvise, wabisomye, ni radio yabivuze. Ceceka. Twe naguze ibintu. Tukiye kuva muri ibyo. Tuko dufite Bibiliya. Bibiliya twigisha. Nta mukristo agendera mu bihuha. Ekada. N'Imana irarwanya ibihuha. Imana abwiye Yeremiya ati andika mu gitabo bazabisome, kuko Imana ishaka ibihuha. Abantu bakabahugura bakagira gutya umuntu akananirana bakamuha akato, noneho akagenda we akigira umunyakuri, noneho itorero n'iryo rifite amakosa. Hariya ntabwo yashobotse, hariya nta rukundo, hariya matayimoni akaronka akazi. Kandi ntabwo ari abapagani, ni abakristo bakwiza impuha. Nubona nk'uyu Imana yerekanye icyaha cye, hanyuma tukamuhugura kanga, sibyo? Tukamufasha kanga, hanyuma tukabona ko azatukisha itorero n'ubuhamya bwa Kristo, bagahita baplika discipline ngo umuwakato akorwe n'isoni bitume yihana magaruke, sibyo? Aho kwihana
ahita vumbuka akagenda, noneho agahita kongeza uyu, kandi uyu ntabwo we afite ikibazo, ariko ikibazo cy'uyu kikaba icyuyu nacyo kikaba icyuyu byose. Noneho abaheburayo bagatangira rero kugaragara, umuzi usharira ugatangira kugaba amashami, itoro rigahumanya ryo ryose. Uyu ntabwo araza kumbaza yewe, kuko cyane cyane tubivugira mu bakristo, ntabwo tuhagarika umuntu rwihishwa, uba warabyumvise, aho kugira ngo wumve ibivugirwa hano wowe jya kumva ibyuyu, kandi uyu dayimoni zamwaritsemo. C'est ça le problème déjà. Cyo nicyo kibazo abantu bafite. Comprenez? Murabyumva? Et que l'église ce n'est pas une démocratie. Itorero ntabwo ari demokarasi. C'est une théocratie. Ahubwo ni aho Imana itegeka. C'est Dieu qui commande. Imana ni itegeka. Ntabwo Imana ibasaba ngo mubivugaho ikira. Imana ntishaka kubaza ngo mubivugaho iki. Dieu n'agit pas par le censure. Imana ntabwo inyura mu matora. Dieu commande. Mu matora ahubwo irategeka. Et nous devons obéir. Hanyuma twe tukumvira. Mwabyumvise? Nimba ushaka eglise y'Imana yowe nka demokarasi, ntabwo ari eglise y'Imana. Eglise y'Imana ni théocratie. Naho Imana itegeka yonyine. Mwabyumva? Ntabwo Imana ivuga ngo benshi bavuga gute. Imana ntabwo igendera kuri izo principe z'abagiriki. Parce que la démocratie vient des Grecs. Démocratie turuka mu bagiriki. Demos kratos. Izo nayo magambo abiri. Le pouvoir de la majorité. Ubuyobozi n'ubwa benshi. Dieu a instauré l'église en tant que gouvernement théocratique. Théos, Dieu. Imana yagenye itorero ishiraho nk'ubuyobozi aho Turabaza Imana uvuga iki kuri iyi case? Turabaza Imana mu ijambo. Iyi case uyivuga wiki? Unaweza kumpepea Bwana Yesu? Il y a des églises gares. Hari amatora ameze nka gare. Où tu peux aller sortir comme tu veux. Aho winjira ugasohoka uko ushaka. Mais l'église de Dieu, ariko itorero ry'Imana, c'est une théocratie. Ryo Imana niyo iyobora. Amen. Comprenez? Murabyumva? Mose baje kumuregera umugabo yarashonje ku isabato. Umunsi nk'uyu sabato y'Abayuda. Ngo Mose aka kagabo twagafashe gatora inkwi mu kabande kandi ari ku isabato kandi kari gashonje. Gajya gutora udukwi two guteka imboga. Baramufata bamuzanira Mose ngo twamutoye twamufashe atora inkwi ku isabato, kandi sabato Imana yaguhaye ngo duhe birabibuza. Nimumbaze, ntago Mose agiye kubaza Abisirayeli tumugenze dute muderibere. Mose afite niko bimeze. Okay, muwe mumugumanye ngiye kubaza Uwiteka, parce que ni théocratie. Itegeka Uwiteka, uriya mugabo bafasha atora inkwi ku isabato tumugenze dute? Iyo abagewe ndi umuhumaniste mfite filozofi ya humanisme, navuga dore n'umukandara ntufite aho ufata yarashonje mumureke n'inzara mutumye. Siko nawe wabigenza? Ni bande bamugirira impuhwe? Nanjye ndimo bari bacungana ngo bareko manika nabo baza. Genda uwa mbere ubwanjye namugirira impuhwe. Ariko dore Imana ngo Mose ngo genda ubushire mu gereza ndakubwira ibyo. Hanyuma namwira urabizi, genda umuvane muri gereza umushire imbere y'ubwoko bwose bumutera amabuye apfe, kugira ngo bige kumenya ko kurenga ijambo ryanjye ça vaut la peine de mort. Capital punishment. Igihano cy'urupfu. Noneho muraza gucira Imana urubanza. Kasopo. Pime. C'est le Dieu de la Bible. Ni Imana ya Bibiliya. Kuko yavuze ngo uzarenga amategeko azakurwe mu bwoko bwanjye. Imana ntiyarebye ngo kari kashonje, parce que la grâce n'était pas encore là. Ubuntu ntabwo bwari bwakaze.
iyo abikora mu gihe cy'ubuntu, Yesu yari kuvuga ngo uwa mbere atigeze gucumura amutera amabuye. Ariko ntabwo ubuntu bwari bwaze, ngo amategeko yazanywe na Mose, ubuntu n'ukuri budukiza bwazanywe na Yesu Kristo umwami wacu. Ko niko iyo niyo regime yari imeze. L'ancienne dispensation. isezerano rya kera. Murabona? Donc ce n'est pas une démocratie, une théocratie. Ntabwo ari imiyobore y'abantu y'abaturage. Nushaka kuba mahoro mu nzu y'Imana, ukwiye kwivanamo ibyo byo hanze. Hanze ni hanze, mu nzu y'Imana ni mu nzu y'Imana. Hari abantu bibaza ngo kuko bategeka hanze mu kigo runaka, iyo aje gukizwa ashaka ko naho bamushyira mu rwego rwo gutegeka. Byose bibaho. Uwo ufite calling ya he? Mu nzu y'Imana ntabwo bareba diplome. Wabyumvise? Ntibareba diplome. Skills zo hanze ntabwo ari zo mu nzu y'Imana. None ngo kubera ko hariya ngo ni nyakubahwa ndategeka abantu, none ndaje mu nzu y'Imana ngo none nahari bakiye kumpa the same title. Bya byubahiro. No. Mwabonye Paulo ngo misérable que je suis. Uvuga ngo mbere y'Imana ibi byose abantu bitwikira ntabyibona. Matitre ngo bikingo imitungo ngo amashuri. Dieu voit des misérables. Bakeneye gakiza, bakeneye imbabazi z'Imana. Hari umuntu umwe yabikoze, gaje ntabwo njya mvuga ibintu bitari muri Bibiliya. Umuntu umwe yabikoze, yumva ibyo umwami avuga, arabyumva kwa kure, akumva n'amagambo akomeye, akumva n'abakeneye kuzajya mu ijuru, ariko akabyumvira kure. Ni nkuko yafata imodoka yakayiparaka hariya kuri station, akajisha ngo arategereza ngo bashiremo essence, kumbe ararumviriza hano ibyo tuvuga. Hanyuma abura mahoro, yari umunyacubahiro, kugeza aho noneho ati rero sinshaka kurimbuka, ibyubahiro byanjye ntacyo bizamara. Ariko kandi bariya rero turi muri urwego rumwe, bazahita banca muri groupe, ntabansebeje urwego. Maze kwagize yagiye ninjira mbara ibikoti, ariyambika nk'umushumba, ahita agenda. Kumbe yashize amaneko ngo muzandebere Yesu aho ari bucumbike, arangije kwigisha kuwa gatanu. Baramunekera ko kuwe batanze amafaranga. Ubwo nigende ndabivuga ati rero yacumbitse Nyamirambo, ariyambika ibikoti n'ibiki, naya modoka ye yarayisiga, aragenda none n'ibikoti barakingura. Umwami Yesu yari yicaye muri salo akomeza kuvuga amagambo y'ubwami, bamuha karibu, yibaza ngo ntari bumumenye. Hanyuma avuga ati ugenzo n'amaki, ati ntawavuga amagambo uvuga abone n'imirimo ukora atari uko yavuye mu ijuru, atakwimare none naje ese we Nikodemu, docteur des juifs, yari docteur, nawe ntago uzibi. Murabona ibyubahiro ukuntu bimeze, ngo yahingereye nijoro kugeza aho yari guhura n'abagizi ba nabi aho kujya ku manywa. Iyi macewe ni hatari. Ibi byubahiro birakomeye, bizabuza benshi kujya mu ijuru. Imana ikunda abaciye bugufi, abibone irabarwanya. Amen. Sasa wewe ntuzigere ejo bundi kama unapanda cheo, wewe shuka chini. niba uzamutse mu ntera ca bugufi. Ntuzigane by'isi. Arumuri imwe mutano yavuze ngo ya ulimwengu yanakwisha ndugu yangu. Ya ulimwengu iby'isi birashira mwene data. Byaranyobeye. Iyo umuntu amaze kuba kanaka, ingendo irahinduka. N'ufite agajwi gato bisanzwe atangira kuvuga ijwi rirenga. Si ibintu se nibiki. Attention, Yakobo hariho ibintu atubwirano. Some Yakobo vuba vuba.
kabiri, ubu Yakobo ninde? Mwene nyina wa Yesu. 2:5-6. Nushaka tangira ku murongo wa mbere tugere ku murongo wa 9 kugira ngo abantu bumve neza ibyo ari byo. uburyo kurobanura ku butoni bigayitse. Bene data, kwizera kwanyu mwizera umwami Yesu Kristo w'icyubahiro ntikube uko kurobanura abantu ku butoni. Nihagira umuntu uza mu iteraniro ryanyu yambaye impeta y'izahabu n'imyenda y'akataraboneka, akinjirana n'umukene wambaye ubushwambagara, namwe mukita ku wambaye imyenda y'akataraboneka, mukamubwira muti mwicara aha heza, naho wa mukene mukamubwira muti weho hagarara iriya, cyangwa wicare munsi y'agatebe k'ibirenge byanjye. Mbese iyo mugenje mutyo ntimuba mwirobanuye mukaba abacamanza batekereza ibidakwiriye? Nimwumve bene data bakundwa, mbese Imana ntiyatoranyirije abakene b'iby'iyi si ngo babe ari bo baba abatunzi mu byo kwizera, baragwe ubwami yasezeranije abayikunda? Ariko dore mwebweho mwasuzuguye umukene. Abatunzi si bo babatwaza igitugu bakabakurubanira mu nkiko? Si bo batuka rya zina ryiza mwitirirwa? Nyamara niba musohoza amategeko y'umwami wacu, nk'uko byanditswe ngo ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda, muba mukoze neza. Ariko niba murobanura abantu ku butoni, muba mukoze icyaha, mutsinzwe n'amategeko y'uko mwacumuye. Amen. Itorero nyaryo nirobanura ku butoni. Bose barareshya, ntabwo bakwiye kwita ku bigaragara. Murabona uriya impamvu bamuhaye icyubahiro ngo nuko mu bigaragara ngo yambaye amazahabu, siko bavuze? Wa mukene ngo yambaye ibishwa? Tera problem. Mwabyumvise? Cyo ni ikibazo gikomeye. Kandi abakristo bagwa muri iyo mitego bakarobanura. Ntimuzakore nk'abisi. Imana ireba umuntu mu buryo bw'umwuka, ntabwo imureba mu bigaragara. Imana ni kurebera mu byo utunze. Imana ni kurebera mu mazina ufite. Imana ni kurebera mu miryango uturukamo. Imana ni kurebera mu madiplome ufite. Byose ntabwo bikanga Imana. Imana ikunda abaciye bugufi. Yaba umukire aciye bugufi, Imana iramwemera. Yaba umukene aciye bugufi, Imana iramwemera. Ushobora kuba umukene ntuce bugufi nabyo. Ntabwo murabona iyo amaze guhaga inzwa nzagwa kubigenda, bagira ngo niwe ategeka Afurika. N'imodoka ntabwo ayibisa, kamukangisha izo modoka zanyu. Ya nzoga ihituma rero bwa burakari bwe agendana buri munsi bugaseruka. Rero ushobora kuba umukire ukaca bugufi, ushobora kuba umukene ugaca bugufi, ushobora kuba umukire ukirata, ushobora kuba umukene ukirata. Ibyo rero mugiye kubimenya. Imana nishaka ko turobanura ku butoni. Wowe nkwiye kukwakira nkuko nakiruriye, despite ibyo urimo, ibyo uriho. Faut jamais kurobanura ku butoni. Amen. Ku butoni. Mwumvise rero? Iri ni ijambo ry'Imana. Donc kugira ngo ninjire rero umwanya wundi, nashaka kuvuga ku byerekeye uriya muntu witwa Satani. Satani baramucyaha, ntabwo bamuvuma. Abadayimoni barayacyaha, ntabwo bayavuma, kuko byose ni Satani. Nongere mbabwire ikintu mutazi wenda bamwe. Kugeza uno munsi nihagira umuntu akubwira ngo Satani ubwe ngo niyo yaje kumutera, bayumvise, uzamubwire uti bongo yako. Aza kugutera wowe adafite abamarayika munsi ye? Aza kugutera wowe adafite abadayimoni munsi ye, imyuka mibi?
nuko gusa byose tubyita satani, ariko Luciferi ari we yaje kwitwa Satan. Uriya ntabwo aza kuri wowe. Nous combattons contre les puissances sous l'autorité de Satan. turwanya n'imbaraga ziri munsi y'ubutware bwa Satani. Mais Satan ne vient pas en personne. We bwite ntabwo aza. Même les démons ne le voient pas. Plusieurs démons. N'abadayimoni ubwabo benshi ntibashobora kumubona. Satani ari muri quartier général ye agoswe n'abakerubi. Aya madayimoni yamujya muhura nayo hariya, amadayimoni y'itabi, amadayimoni y'urusaku n'ibiki. Ariya twebwe igihe twakora ministère de délivrance, amadayimoni mukiruka ati muri bande, kuko Yesu ntabwo ibiri twemera ngo tuvugane amadayimoni dutinde, ariko ushobora kwibaza muri bande, muri bangaye, mwatumwe nande, kuko na Yesu yarabibajije. Muri bangaye turi gitero, sibyo? Witwa nde? Legion. Muri bangaye turi gitero. Urumva Yesu afite muvemo, vuga ngo ntudiringa nayo, ariko hari ibyo kuyibaza. Muri bande muvaye, cyane cyane kugira ngo n'abandi aho babimenye, atari kuvuga ngo amadayimoni ajya avuga ukuri, ari gabeshya. Ariko nshaka kubabwira ko amadayimoni menshi twirukanye mu bantu bafite ninde yabatumye? Ni Satani. Umwe yitwa Luciferi. Ati ntibavuga amazina, baramutinya. Ati ni Imana. Bibiliya iravuga ngo ni Imana n'inyuguti ntoya. Ngo ni Imana. Nitunana kuvaho twapfiriye ntituramubona. Baramubona batese. Satan ari muri quartier général ye agoswe n'abakerubi. Urumva? Afite hierarchie. Ari ahantu hategerwa n'abadayimoni bose. Aho hantu gusa yahavuye kubera umuntu witwa Yesu. Hariya mu butayu ntabwo ari marayika wundi yagerageje umwami, ni Satani ubwe. Kuko nta wundi yari kwegera umwami, ni Satani ubwe. Yesu ntiyageragejwe n'amadayimoni, yagerageje na Satani en personne. Naho twebwe tugeragezwa n'abadayimoni. La Bible l'appelle le Dieu de ce siècle. Bibiliya imwita ngo Imana y'iki gihe. Il ne vient pas en personne. Ntabwo yizira ubwe. Hariho hierarchie, hari inzego. Ariko Yesu yageragejwe na Satani ubwe. Mwabyumvise? Ubwe en personne yaraje barabonana na Yesu. Reka bawe ikindi nacyo. Ese ku musaraba Satani yarahari? Yarahari wenyine? Nande? Naho bazimu baburebure? Nande? Bibiliya iravuga muri Zaburi, igihe Yesu yari ku musaraba yaragoswe na Satani ubwe n'ibikomangoma bye. Apana amadayimoni yaburebure, ibikomangoma ya Satani bose bari baje uko bakabaye. Uriya amadayimoni mato yarashungiraga hehe hiya kure. Bamwe bishobora kuba ari bwa mbere barungurukaga barebe Satani uko ameze, ntibanamubone. Imana idufashe ntihazagire muri twe uzakorokera amaboko ye. Bwamuze ati Imana idufashe uzarangize neza. Ndakwifuza iherezo ryiza. Mwifurizanye iherezo ryiza. Ayo no masengesho ya Balamu. Balamu yarasenze ngo icyama iherezo ryanjye rikaba nk'iry'abari bakiranutsi. Icyama nka furufu rw'abakiranutsi, iherezo ryanjye rikaba nk'iryabo. Malheureusement. Baje. Unfortunately. Kibabaje. Yagiye kwa Satani. Isengesho rye ntabwo ryasubijwe. Isengesho ya Balamu ntabwo ryasubijwe. Kuko iby'Imana mubuje nibyo yaje gukora. Ushobora kuba uri hano ariko iherezo rye kaba kwa Satani. C'est dommage ça. Nibibabaje. Balamu isengesho yasenze ngo icyama nkazapfa urupfu rw'abakiranutsi, iherezo ryanjye rikaba nk'iryabo, ntabwo yabihawe. Yaracumuye ku Mana, yigisha ubwenge abamowabu y'ukuntu bari bugusha Abisirayeli mu byaha. Imana yabo ni yera, nibakora icyaha izabavamo, none mubashe kubanesha. Babigisha ukuntu abakobwa b'abamowabu ngo bari beza,
bari bukurura abasore b'Abisirayeli babagushe mu byaha babajyane gusenga ibigwamana byabo, Uwiteka azarakara abavemo noneho batsindwe. Balamu nubwo bwenge yabahaye kubera ko Imana mubuje kubavuma, ngo nawe uvuma uwo nahaye umugisha. Hanyuma igihe kigeze bari baragenda i Kanani, Mose mu gikorwa cya nyuma, kuko Imana yamubwiye ngo wowe ntabwo uzagera i Kanani kuko utanyubashe, na Aroni hare kuri rwa rutare, sibyo? Hanyuma ariko urabona Kanani ndayikwereka, ariko ntabwo uzayikandagiramo. Ariko kuko Mose ari umuntu w'Imana ntabwo yagiye kuzimu, kuko turamubona Yesu wamaze kuza, Mose yakandagiye Kanani. Ntabwo Imana yivuguruje, hakuingia kimwili, aliingia kiroho. njiye n'umubiri ariko yakigiye mu mwuka. Kuri wa musozi, le mont de la transfiguration, Eliya yari hano na Mose ari hari. Si Kanani? Sur le mont Tabor. Ku musozi Tabor. Noneho, amen, mu bintu akwiye kurangiza mbere yuko Joshua taking over, aramubwira ati nturangize utakoze iki gikorwa ashaka kubwira. Ni mugende ni mutera bari abantu mushakishe witwa Balamu, inkota yawe imusogote, kubera yuko namubwiye ntavume, abona ko atavuma, abigisha ubwenge bwo kumvaho. Inkota ya Bisirayeli niyo yishe Balamu, donc il est tombé sous la coupe de jugement. Yaguye musi y'urubanza. Amasengesho ye ntabwo yashubije. Nawe rero nubwo twakwifurije iherezo ryiza, ukwiye kubiharanira. Nimba wamubwiye ngo muvandimwe nkwifurije iherezo ryiza, wongerezaho ariko hamwe n'ibyo ukwiye kubiharanira. Autrement, ça va rester un vœu pieux. Bitabaye ibyo bizakomeza kuhora ari icyifuzo cyiza Seulement. gusa. Amen. Hallelujah. Ça va rester un vœu pieux. Bizagarukira kuba icyifuzo cyiza. Rwose icyamba nkazagira iherezo ryiza. Urupfu rwanjye ukazamwe abakiranutsi, ariko ntabwo biharanira. Bizaguma ari umuntu yifuza umureti, ariko nta nk'uko agira, nta n'uburyo gushaka amagi, ntashobora kuyatera, ntibishoboka. Ibyo byahawe inkoko. Imana idufashe. Arabana amagambo y'Imana ababwiza ukuri, hanyuma umuntu w'imbere kuko badayimoni adashaka kumurekura akivumbura uwo muntu. Wowe uzivumbura ku ijambo ry'ubugingo ryari imijuru n'isi, hanyuma bikazagenda gute? Uzivumbure ku bantu, uzivumbure ku Mana, kuko ntawe uzayihungira. Dawidi ati urangose impande zose Uwiteka, uri imbere, uri inyuma, uri iburyo, ibumoso, ahantu hose, ngo niye naguhungira. Nimvuga ngo nzamuke mu ijuru n'intebe yawe iri, nimvuga ngo nzamuke kuzimu naho nyura hansanga, ngo ni kuzimu hambaye ubusa imbere yawe, ngo nimvuga ngo ngende ku mpera z'isi ukuboko kwawe kurahari kuzansumira, none nzajya he? Reka basi nze nkwikubita imbere, uzaruhuke umwikubita imbere, kuko nta muntu apfira imbere yayo. Imana ifite imbabazi. Imana ihabwa icyubahiro. Hallelujah. Ejo nababwiye ibintu bikomeye, ni nta muntu n'umwe akwiye kuzakubuza kujya mu ijuru, uwo ari wese. Diri ya yose ni kwiye kubuza kujya mu ijuru. Wayibizi? Nukwiye kujya mu ijuru byanga bikunze. Twaremewe twese kuzajya mu ijuru, ariko si twese tuzahagera. Ariko twaremewe kuzajya mu ijuru. Nta n'umwe Imana yaremeye kujya kuzimu. Twese twaremewe kujya mu ijuru, ariko malheureusement bamwe ntabwo bazagera mu ijuru. Kubera iki? Kubera impamvu nyinshi. Ibintu, abantu, n'ubuswa bw'abantu, n'umutima winangira, n'ibindi byinshi cyane. Ariko uzayiba kuzimu akazajugunywa mu rutazima, ntabwo azigera avuma Imana. Azajya mu rutazima avuga ati urakiranutse, uruwera, inzira zawe zirakiranutse. Sindabona muri Apocalypse Imana ijugunya abanya mu rutazima kuri cyagiye nikigera
nta numwe tubona Yohana abona agira ariko murandenganije bose bazajya muri utazima baha Imana icyubahiro. C'est ça qui est bizarre. ibyo ni byo bintu bitangaje. Bazajya muri utazima baha Imana icyubahiro, kuko ibyo batumva ubu bazavyumva nyuma y'urupfu, bazamenye ko Imana ari nziza. Amen. Bariyo bazamenya ibintu byinshi Imana yabakoreye, nibyo tutazi Imana irabidukorera. Imana izari ate dore mes bontés ubwanjye t'ont neza accompagné yanjye tous les jours de ta vie. ku buzima bwawe bwose. Mes bontés t'ont accompagné tous les jours de ta vie. neza yanjye yaguherekeje ubuzima bwawe bwose. Uzagira gute en face de la bonté de Dieu? imbere y'iyo neza y'Imana nta numwe uzaba wizize, uzabikuzimu wese azaba yizije ubwe, kuko Imana nta kitagize. Personne n'ira en enfer biturutse kundi muntu, ni wowe uzaba wabiteye. Romains 6 Abaroma 6 16-23. 16:23. ntimuzi yuko uwo mwihaye kuba imbata zo kumwumvira muri imbata z'uwo mwumvira uwo, imbata z'ibyaha bizana urupfu, cyangwa izo kumvira Imana kuzana gukiranuka. Ariko Imana ishimwe, kuko nubwo mwari imbata z'ibyaha mwumviye ibyo mwigishijwe mubikuye ku mutima, maze mubatuwe ku byaha muhinduka imbata zo gukiranuka. Ibyo mbivuze nk'umuntu kubw'intege nke z'imibiri yanyu, kuko nk'uko mwahaga ibiteye isoni n'ubugome ingingo zanyu kuba imbata zabyo bigatuma muba abagome, aba ariko nanone muha gukiranuka ingingo zanyu kuba imbata zako kugira ngo mwezwe. Ubwo mwari mukiri imbata z'ibyaha ntimwatwarwaga no gukiranuka. Mbese icyo gihe mweraga mbuto ki zitari bakoze isoni ubu, amaherezo yabyo akaba ari urupfu? Ariko noneho ubwo mwabatuwe ku byaha, 18 mwifate neza, avant ayant été affranchi du péché, vous êtes devenus esclaves de la justice. ariko noneho ubwo mwabatuwe ku byaha mukaba imbata z'Imana, mwifitiye imbuto zanyu arizo kwezwa, kandi amaherezo yanyu ni ubugingo buhoraho. Kuko ibihembo by'ibyaha ari urupfu, ariko impano y'Imana ni ubugingo buhoraho muri Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Ayant été affranchi du péché, 18. maze mubatuwe ku byaha Vous êtes devenus esclaves de la justice. muhinduka imbata zo gukiranuka. Je parle à la manière des hommes, Ibyo mbivuze nk'umuntu à cause de la faiblesse de votre chair. kubw'intege nke z'imibiri yanyu. De même donc que vous avez livré vos membres Kuko nk'uko mwahaga ibiteye isoni comme esclaves à l'impureté, à l'iniquité, n'ubugome ingingo zanyu pour arriver à l'iniquité. kuba imbata zabyo bigatuma muba abagome, Ainsi maintenant, livrez vos membres comme esclaves à la justice pour arriver à la sainteté. aba ariko nanone muha gukiranuka ingingo zanyu kuba imbata zako kugira ngo Car mwezwe. lorsque vous étiez esclaves du péché, Ubwo mwari mukiri imbata z'ibyaha vous étiez libres à l'égard de la justice. ntimwatwagaga no gukiranuka. Quels fruits portiez-vous alors? Mbese icyo gihe mweraga mbuto ki Des fruits dont vous rougissez aujourd'hui. zitari ibibakoze isoni ubu? Car la fin de ces choses, c'est la mort. Amaherezo yabyo akaba ari urupfu. Vous comprenez? La mort. Urupfu. Mais maintenant, Ariko noneho étant affranchis du péché ubwo mwabatuye ku byaha et devenus esclaves de Dieu, mukaba imbata z'Imana, et pour fin la vie éternelle, kandi amaherezo yanyu ni ubugingo buhoraho. car le salaire du péché, c'est la mort. Kuko ibihembo by'ibyaha ari urupfu, Mais le don gratuit de Dieu, c'est la vie éternelle en Jésus-Christ notre Seigneur. ariko impano y'Imana ni ubugingo buhoraho muri Yesu Kristo umwami wacu. Amen. La Bible dit, étant affranchis. Bibiliya avuga ngo kuba mwarabatuwe. Je vais vous donner juste rapidement la définition de ce mot affranchir, le verbe affranchir. Reka mbaho ubusobanuro bw'iryo jambo kubaturwa. Affranchir veut dire Kubaturwa bivuga ngo tirer d'une suggestion, kuvana munsi y'ubutware, d'une dépendance. munsi y'uburetwa, Affranchir un peuple de la servitude, kubatura ubwoko ishyanga munsi y'uburetwa de la tyrannie. bw'igitugu. Satan est un tyran. Satani n'umunyagitugu. De ce peuple, il est dit, il est affranchi du despotisme. Ku bwoko cyangwa Un ishyanga, despote, c'est un tyran uwo ni umunyagitugu qui maintient
les autres sous sa dépendance. atsikamiye abandi akabakomeza munsi y'igitugu cye. On exerce la dépendance sur la personne. Umuntu akagira ubutware cyangwa uburetwa ku muntu. Alors, l'évangile vient Ubutumwa rero buraza pour nous affranchir. ngo butubature. L'évangile vient pour nous affranchir. Ubutumwa bwiza buzira kutubatura. Parce que nous sommes liés. Kuko twese turaboshye. Dans notre homme intérieur, Mu muntu wacu w'imbere nous sommes sous la tyrannie de Satan. turi munsi y'igitugu cya Satani. Personne ne peut nous libérer de la tyrannie de Satan. Nta wadukiza igitugu cya Satani. C'est un despotisme spirituel. Ni umunyagitugu wo mu mwuka. C'est un despotisme spirituel. Ni umunyagitugu w'umwuka. C'est un despote spirituel qui exerce le despotisme spirituel. Ni umunyagitugu w'umwuka atwaza igitugu cy'umwuka. Personne ne peut chasser Satan de nous. Nta muntu n'umwe yakwirukana Satani muri twe. Parce que c'est un esprit. Kubera ko ni umwuka. Je vous ai dit que ce n'est pas Satan en personne qui entre en toi. Nababwiye ko atari Satani ubwe yaza akinjira muri wowe. Il agit à travers des esprits. Akorera mu myuka. Et les esprits viennent dans l'individu. Imyuka rero ikaza mu muntu. Il y a des esprits avec lesquels nous naissons, Hari imyuka tuvukana de par nos ancêtres, binyutse kubo dukomokaho. nos ascendants. Abo dukomokaho. Et nous sommes liés. Tukaba tuboshwe. Depuis que nous sommes zygotes, nous sommes liés. Kuva tukiri insoro tuba tuboshe. Alors, aussi longtemps qu'on se développe dans le sein de notre mère, Igihe cyose tuba turiho turakurira mu nda ya ba mama de zygote tukiri insoro jusqu'à devenir l'embryon. kugeza aho tuba abana. Et aujourd'hui, toi, Uyu munsi rero Moi, wowe cyangwa jye nous avons plus de 100 milliards de cellules. dufite uburemangingo burenze miliyari 100. Alors, avant, c'était une cellule. Kandi mbere kare karemangingo kamwe. Les scientifiques l'appellent zygote. Abashakashatsi bakita iryo zina. La cellule urusoro. s'est multipliée Urwo ruremangingo rero rwarikubye jusqu'à devenir des milliards de cellules. ruvamo miliyari na miliyari Ça, c'est z'uburemangingo. le miracle du Créateur. Ibyo ni ibitangaza by'umuremyi. De zygote Kuva mu Une rusoro cellule. ururemangingo rumwe et à devenir un être complet avec plus de 100 milliards de cellules. akavamo umuntu ushitse na miliyari 100 y'uburemangingo. Ça, c'est le miracle de Dieu. Icyo ni igitangaza Mais cy'Imana. le problème est que Ikibazo rero ni iki, quand nous sommes zygotes, iyo tukiri urusoro potentiellement, nous sommes sous la dépendance de Satan. mu buryo tuba turi munsi y'igitugu cya Satani. Alors, plus nous grandissons, Uko tugenda dukura et la puissance aussi grandit en nous asservissant. dukura n'igitugu kigenda gikurana natwe kidutsikamira. Alors, quand nous sommes des gens mûrs, Iyo tumaze kugera mu kigero rero nous nous trouvons prisonniers. dusanga rero turi mbohe imbata. C'est ce que les scientifiques aujourd'hui appellent Nibyo abashakashatsi uyu munsi bita les liens transgénérationnels. imigozi ya karande. Je ne peux rien, moi, Ntacyo nshoboye jyewe parce que je nais avec. kuko mvukana nabyo. Mais il y a des choses aussi que j'attrape de moi-même. Ariko hari ibyo nanjye nikururira ubwanjye. Je vais chez la prostituée. Nkajya ku ndaya Alors je couche avec la prostituée. nkaryamana nayo Elle me communique ses esprits. akampa imyuka ye. Je lui donne l'argent, elle me donne des esprits. Nkamuha amafaranga we akampa imyuka ye. Parce que nous nous sommes unis Kubera ko twahuje et nous sommes devenus hanyuma duhinduka le même esprit avec la prostituée. umwuka umwe n'uwo n'iyo ndaya cyangwa maraya. Vous comprenez? Murabyumva? Donc il y a des esprits, nous naissons avec, Hari imyuka rero tuvukana de nayo par les liens transgénérationnels. binyuze muri iyo migozi cyangwa kubo dukomokaho. Et il y a des esprits que nous attrapons à cause de nos actes. Hakaba n'imyuka twakira kubera ibyo twakoze. Un jour, Umunsi umwe il y a un témoignage. n'ubuhamya. C'est quelqu'un qui est dans le monde spirituel démoniaque. Ni umuntu ari mu isi y'abadayimoni y'umuka. C'est en France. Ni mu Bufaransa. Alors cet homme, Uwo mugabo rero il se dit biogéologue. yita ko ari umuntu Ça veut dire que il étudie les énergies de la nature, akiga imbaraga zikorera ahantu runaka les esprits qui sont derrière la nature. n'imyuka yihishe inyuma y'imbaraga zikorera ahantu Donc runaka. il est en communion avec les puissances qui gouvernent le monde. Rero ari mu busabane n'imbaraga z'umwuka ziyobora isi. Donc il connaît même les différentes catégories. Akaba azi n'inzego zinyuranye zazo. Il dit, Avuga ngo il sait mesurer quelle puissance est ici, quelle puissance est là-bas. abasha gutandukanya akapima ibipimo by'imbaraga zikorera hano cyangwa mu gace runaka. Donc il mesure l'énergie qui est là. Rero abasha gupima ibipimo by'izo Et il saura mbaraga quel type d'esprit est ici. akamenya
umwuka ubwoko bw'umwuka ukorera hano par la puissance vibratoire. kubw'imbaraga zinyeganye zikorera aho hantu. Donc, Rero cet homme, uwo mugabo il dit que dans les arbres, il y a des esprits qui s'appellent les gnomes. ko mu biti habamo imyuka yitwa uko nguko, Mais pour lui, ce sont des bons esprits ariko kuri we ni imyuka myiza qui prennent soin des arbres, yitwararika ibyo biti, des jardins. ubusitani. Nous abîmons les arbres, les esprits soignent les arbres. Twebwe twangiza ubusitani cyangwa ibiti, iyo myuka yo ikabitunganya neza. Il parle aussi des elfes. Avuga n'imyuka yitwa uko, Il dit que ce sont des esprits qui gardent l'air. ko ari imyuka irinda ikirere, Donc, ce sont des bons esprits. nuvuga ngo ni imyuka myiza. Il parle aussi des cerfs. Avuga n'imyuka yitwa uko, Il dit que ce sont des puissances qui sont dans certains lieux comme les mégalithes. Ça veut dire les monuments anciens. ni imbaraga ziri ahantu hamwe na hamwe, Ce sont des puissances invisibles mais réelles. ni imbaraga z'umwuka z'umwuka ariko z'ukuri. Il parle aussi qu'il y a aussi une catégorie de dragons. Hari n'urwego rwa dragon cyangwa imyuka, Ce sont des esprits de grande puissance. ni imyuka yo mu mbaraga zikomeye. Il est versé à fond dans ces choses-là. Ibyo bintu rero yabyinjiyemo cyane. Il fait des séminaires partout, les gens paient de l'argent, il leur dit, ce n'est pas un farfelu, c'est la vérité, mais du monde de ténèbres. Même pour lui, il a été piégé, il croit que ce sont des esprits qui font du bien. Ntabwo ari umutekamutwe, ahubwo ibyo avuga ni ukuri, yarabyinjiyemo akoresha amahugurwa, avuga ko ari imyuka igira neza abantu bagatanga amafaranga. Alors un jour, il est allé à une rivière. Igihe kimwe rero yagiye ku mugezi, Alors là, il a rencontré l'esprit de la rivière. aho rero ahahurira n'umwuka w'umugezi. Alors, ils ont conversé. Ubwo bagira ikiganiro, Il a dit, maintenant je vais partir. imubwira ati ngiye nenda kugenda gusubira inyuma. Tu pars avec moi ou quoi? Aramubwira ngo Tu pars avec moi? urajyana nanjye. Et l'esprit lui a dit, Umwuka aramubwira, mets-moi sur tes épaules. nshira ku bitugu byawe, Et le premier humain que tu vas rencontrer, hanyuma umuntu wa mbere uri buhure nawe alors je vais aller chez celui-là. ndi bujye kuri uwo nguwo. Et puis quand il est parti, Noneho igihe yagendaga il a trouvé un SDF asanga mayibobo, en Europe là-bas. Hein? Et puis il a dit, bonjour, aramusuhuza. est-ce que tu veux que je te donne, tu veux recevoir un elfe? Aramubwira, Un self, c'est un self, urashaka ko nguha uwo mwuka, l'esprit. uwo mwuka? Il dit, non, non, j'en veux pas. Uwo aramubwira ati ntabwo mushaka. Et puis il est parti. Noneho arigendera, Et arrivé devant, ageze imbere l'esprit lui a dit, umwuka aramubwira ngo retourne chez le type là. surubira kuri uriya mu mayibobo. Et quand il était arrivé, tu vois, la personne, hein, regardez là, il était assis. Yari Assise. yicaye uwo mugabo, Quand il ne voyait pas ce qui se passait là derrière. ntabwo yabonaga ibiri inyuma. Juste à quelques mètres, Mu ntambwe nke, l'esprit a quitté l'épaule. wa mugabo, wa Il est mwuka, entré dans le SDF. wa mwuka ava ku bitugu by'wa mugabo yinjira muri ya Et le mayibobo. type a vu le SDF. Noneho uwo muntu abona iyo mayibobo yinyiganyiza, Et puis il a regardé comme ça. noneho areba ku ruhande, Il ne sait pas ce qui s'est passé. ntiyamenya ibyo ari byo, C'est que l'esprit est entré. ko umwuka yamaze kwinjira muri we. Donc les esprits vivent dans la vie des hommes. Rero imyuka ibatura mu bantu, Vous comprenez? Il y a murabyumva. des esprits que nous attrapons nous-mêmes Hari imyuka twikururira twebwe ubwacu à cause de nos péchés. kubera ibyaha Il byacu. y a des esprits qu'on nous envoie. Hari n'imyuka batwoherereza Et parce qu'ils ne sont pas protégés, kubera ko tutarinzwe, les esprits entrent. imyuka ikinjira. Vous comprenez? Murabyumva. Les esprits ne sont avec. Imyuka tuvukana nayo, Les esprits que nous attrapons hari imyuka à twikururira cause de nos péchés. kubera ibyaha byacu, Les esprits qu'on nous envoie. n'imyuka twohererezwa. Tous ces esprits Iyo myuka yose rero renforcent les liens spirituels. teza imbaraga ya migozi y'umwuka, Et nous sommes liés. tukabohwa. Voyez, nous marchons comme ça. Turatambuka uku Mais nguku, l'homme intérieur est lié. ariko umuntu w'imbere we araboshye. C'est ce que Paul dit. Nibyo Pawulo avuga ngo Je fais ce que je ne veux pas. nkora icyo ntashaka, Et quand je veux faire ce que je veux, ariko iyo nshaka gukora icyo nshaka je ne trouve pas de force. nkisanga nta mbaraga. Et il a dit, misérable que je suis, aba ngo ndi ngorwa, qui me délivrera? ninde uzankiza? C'était le cri de Paul. Iyo karakamo kagwa rusaku rwa Pawulo. Alors, toi qui es ici, Wowe rero uri hano, il y a des choses que tu connais. hari ibyo uzi Il y a des wowe, choses que tu ne connais pas. hari n'ibyo utazi. Parce que l'homme, son histoire
kubera ko umuntu n'amateka ye ne commence pas avec sa naissance. ntabwo bihera akivuka. Non. Oya, Son histoire commence avec ses ancêtres. amateka ye atangirana n'abakomokaho, Ils nous transmettent les gènes, bakaduha uturemangingo twabo, ce qu'on appelle le patrimoine génétique. ibyo twita ni umurage utemba muri bo. Chaque patrimoine génétique Buri murage wose utemba muri bo porte en lui-même un patrimoine spirituel. ufite nawe umurage wo mu mwuka. Est-ce que vous comprenez? Mwabyumvise? Hein? Toi, tu as le patrimoine génétique de papa et maman. Wowe ufite ibitemba mu maraso y'ababyeyi bawe bikurimo nawe. Et papa et maman de leurs ascendants. Ababyeyi bawe nabo kubo bakomokaho. Jusqu'à 4 générations. Kugeza ku runganywe rwa kane. Ces puissances agissent. Izo mbaraga zigenda zikomeza gukora. Comprenez? Murabyumva? Est-ce que tu sais, toi, 4 générations avant toi, ce qu'elle a fait? Wowe wabuzi se irunganywe rwa kane mbere yawe ibyo bakoze? Je ne sais pas. Ntabwo ubizi. Mais Dieu sait. Ariko Imana irabizi. Parce que leur histoire kubera ko amateka yabo est inscrite dans ton patrimoine génétique. yanditse mu murage ufite w'ibigutemba mu maraso. Il y a des ivrognes Hari abasinzi qui ne le sont pas parce qu'ils aiment l'alcool. atari abasinzi kuko bakunda inzoga, Mais ils sont liés par les puissances transmises de génération en génération. ariko bahambiriwe n'imbaraga zagiye zihanwahanwa. Il y a des foyers qui divorcent. Hari ingo zisenyuka Pas parce qu'ils sont mauvais, atari uko ari babi l'un ou l'autre. umwe cyangwa undi, C'est parce qu'ils ont un bagage qu'ils traînent avec eux. ariko nuko hari umurage bahetse bakurura. Ils vont voir les conseillers conjugaux. Bakajya kureba abajyanama Mais ça ne b'ingo. marche pas. Ntibigende neza. Moi j'ai mon épouse. Njye mfite umugore wanjye, Mais mon épouse aussi même. umugore wanjye Mais je arankunda, ne sais pas ce qui se passe. ariko sinzi On ne uko- s'entend pas. ntabwo twumvikana. Quand quelqu'un dit A, Iyo umuntu avuze A l'autre attend Z. uwundi yumvira Z. Mais qu'est-ce qu'il faut faire? Dukora iki? Mais ils sont aux prises avec des liens transgénérationnels. Ariko babaswe n'iyo migozi y'akarande. Personne ne peut les délier. Nta muntu n'umwe Celui wabahohora. qui peut demeurer ça, c'est l'Esprit de Dieu. Uwabasha kubabohora ni umwuka w'Imana. Gloire à Dieu. C'est l'Esprit de Dieu. Ni umwuka w'Imana. Parce que l'Esprit de Dieu sonde tout. kubera ko umwuka w'Imana arondora byose, Même les profondeurs de Dieu. ndetse n'ibijyepfo by'Imana. L'Esprit de Dieu sonde tout. Umwuka w'Imana arondora byose, Même les profondeurs de Dieu. n'ibijyepfo by'Imana. Si l'Esprit sonde les profondeurs de Dieu, Niba umwuka w'Imana arondora ibijyepfo by'Imana, alors qu'en Dieu la profondeur appelle la profondeur, kandi mu Mana ibijyepfo bihamagara ibijyepfo, ça veut dire que mon esprit, nuvuga ngo umwuka mon wanjye, histoire personnelle, amateka yanjye bwite elle a quelle profondeur afite ibihe bijyepfo, pour que l'Esprit ne parvienne pas à la sonder. kugira ngo umwuka ntagira aho ayarondora. David le savait. Dawidi yarabizi, Il a dit, oh éternel, yaravuze ngo Uwiteka sonde-moi. ndondora. Vous voyez? Murabibona, David a appelé l'Esprit de Dieu de le sonder. Dawidi yahamagaye umwuka w'Uwiteka ngo amurondore. Moi, je ne me connais pas. Je siniyizi, Tu ne te connais pas. nta nubwo wiyizi. Nous venons vivre ensemble. Tuje kubana, Chacun a ses bagages. buri umwe wese afite ibyo ahetse, Chacun a son patrimoine génétique. buri wese afite umurage we, Avec parallèlement le patrimoine spirituel. biri kumwe n'umurage wo mu mwuka. Alors nous allons nous rencontrer. Noneho turahuye, Nous avons la bonne volonté de vivre ensemble. dufite ubushake bwo kubana, Mais au fur et à mesure, ça ne marche plus. ariko uko iminsi igenda bikagenda biba Ça bibi, commence à capoter. bikagenda byangizwa. Pourquoi? Kubera iki? Parce qu'il y a des puissances Kubera ko hari imbaraga qui sont au-dessus zirenze de notre compréhension. uko dusobanukirwa Il y a des twebwe. forces spirituelles qui nous Hari accompagnent. imbaraga z'umwuka ziduherekeza. Il faut que les gens comprennent. Ni ngombwa ko abantu babisobanukirwa. Tout homme a besoin de délivrance, Buri muntu wese akeneye kubohoka, quel qu'il soit, uwo ari we wese, parce qu'il porte en lui kuko ahetse muri we l'histoire de ses descendants. amateka y'abakomokaho. L'histoire est avec toi. Amateka ari kumwe nawe, Des esprits que tu ne connais pas, imyuka utazi qui ont agi dans tes ascendants. yakoreye mu bukomokaho. Ah, tu as hérité de ça. Ibyo warabirazwe. On les appelle les esprits familiaux. Babyita imyuka y'umuryango. Dans une famille, Mu muryango n'abanyamahane, n'akabebe kataramenya kuvuga, il y a des esprits, hari imyuka, il y a des puissances. hari imyuka. Amadayimoni ntabwo ari ngombwa ko akuvugiramo ngo umenye ko uyafite. Non, non.
Il y a des démons qui agissent parce que tu nais avec, tu vis avec. hari abadayimoni bakora kuko wavukanye nabo ukabana nabo Ils s'expriment par ton comportement. bakigaragaza mu myitwarire yawe. Vous voyez? Murabibona? La Bible dit, Bibiliya ivuga ngo si vous vous mettez en colère, nimurakara que le soleil ne se couche izuba ntirirenge sur ta colère. ntirirengere ku mujinya wawe. Vous savez, Dieu sait qu'on peut se mettre en colère naturellement. Imana izi ko ushobora kurakara mu buryo busanzwe. Ok? Sibyo? Mais quand la colère reste, ariko iyo uburakari bukomeje et tu vas bugatinda coucher sur la colère, ukaba uryamana, ça n'est plus normal. ibyo rero ntibiba bigisanzwe. C'est un esprit de colère. ni umwuka w'uburakari. Peut-être que tu tires de ton père, wenda ukomora kuri De so ta wawe mère. cyangwa sogokuru tes oncles, tes papas. n'abandi kure. Tu dois savoir ukwiye kumenya qu'il y a un type d'homme umuntu qui est notre modèle, umuntu we ari we cyitegerezo cyacu, qui porte les gènes de Dieu, afite amaraso amutembamo y'Imana, qui porte les gènes de Dieu. afite amajene y'Imana. Le sang qui coule dans ses veines, c'est le sang de Dieu. amaraso atemba muri we n'amaraso y'Imana, Ce n'est pas le sang d'Adam et Ève. ntabwo ari Adamu na Le Eva. patrimoine génétique de Jésus, umurage utemba muri Yesu c'est le patrimoine génétique de Dieu. ni umurage Et w'Imana. par votre conséquence, kubw'iyo mpamvu il porte le patrimoine spirituel de Dieu. ahetse n'umurage w'umwuka w'Imana. Voilà pourquoi il a dit un jour, niyo mpamvu umunsi umwe yavuze ngo le prince de ce monde vient, umutware mais w'isaraje il n'a rien à moi. ariko ntacyo afite muri jye. Il a quelque chose à nous tous. afite ikintu. Le prince de ce monde a quelque chose à nous tous. umutware w'iki isi afite ikintu muri twe, kuri twese. Tous, twese sauf Jésus. uretse Yesu. Alors, voilà pourquoi niyo mpamvu je ne peux pas te délivrer. sinakubohora. Mon sang n'a aucun pouvoir. amaraso yanjye nta bushobozi na buke. Le même sang ayo maraso qui nyene coule en moi, atemba muri c'est le même qui coule en toi. niyo atemba no muri wowe. Je ne suis pas en train de parler de groupe sanguin. ntabwo ndiho ndavuga biriya byiciro by'amaraso. Je dis le sang d'Adam et Ève, c'est le sang qui coule en nous. ndavuga amaraso ya Adamu na Eva niyo atemba muri twe. Tous les humains. anyoko muntu. Comprenez? murabyumva? Donc, porteur de quoi? De patrimoine génétique d'Adam et Ève, rero duhetse umurage souillé par le péché. wa Adamu na Eva wahumanijwe n'icyaha. Nous naissons avec la propension de servir Satan. tuvukana n'umutima ukunze gukorera Satani. Comprenez? Voilà un petit enfant vole du sucre et se cache dore umwana muto akiba isukari akajya kwihisha derrière la porte. kwisha inyuma y'urugi. Personne lui a dit ça, c'est voler, c'est un péché. nta muntu n'umwe yigeze umubwira ngo kwiba ni Qui icyaha. lui a dit de se cacher? ninde wamubwiye ngo ajye kwihisha? C'est dans ses gènes. biri mu maraso ye. Comprenez? Rousseau avait tort. uwitwa Rousseau yaribeshe Les hommes sont nés libres. abantu bavukana Bon. bavukana b'umudendezo ari beza. C'est la société qui les rend mauvais. ahubwo ibibazengurutse nibo bibahindura babi. Non, c'est faux. ibyo si byo. Nous naissons tuvuka foncièrement serviteurs de Satan. tuvuka turi abakozi ba Satani. Comprenez? murabyumva? Alors, comment est-ce que ni gute rero un esclave peut libérer un autre esclave? imbohe yabohora indi mbohe? Yeye tu wenyine Yesu Kristo Yesu Kristo ndiye niwe ana uwezo ufite ubushobozi wa kutusaidia. bwo kudufasha. Il a été oint pour ça. icyo nicyo yasigiwe. Ésaïe 61. Yesaya 61. L'esprit de l'Éternel est sur moi, umwuka w'iteka ari kuri jye car il m'a oint kuko yansize pour annoncer les bonnes nouvelles aux pauvres, ngo mbwirize ubutumwa bwiza abakene, pour libérer les captifs, mbohora imbohe, pour rendre libres les opprimés. ngo nk'umudendezo abahohotewe. En un mot, mu ijambo rimwe c'est ce que nous avons lu dans Romains 6. nibyo twasomye mu Baroma Il m'a 6. oint pour vous affranchir. yansigiye kubabatura. C'est son travail. n'umurimo we. Il a conclu un contrat avec le Père, yagiranye isezerano na data avec l'Esprit, hamwe n'umwuka wera que partout l'homme va se rendre vulnérable. ko aho umuntu wese azicisha bugufi, Partout l'homme va ouvrir son cœur aho umuntu wese azakingura umutima we par
une volonté de foi binyuze mu kwizera en vertu de ce contrat. bishingiye kuri iryo sezerano Absolument. byanze bikunze Jésus va entrer Yesu azinjira et il va briser toutes les chaînes. ace iminyururu yose Et tu vas être libre. hanyuma ubu umudendezo Il est le seul. niwe wenyine. Si on te demande pourquoi est-ce que Jésus est le seul nibakubaza kubera iki Yesu ari we wenyine à faire cela, abasha gukora ibyo c'est parce que tous les humains, nuko inyoko muntu yose même ce que nous appelons les saints de la Bible, n'abo twita abatagatifu ba muri Bibiliya ils sont nés avec des liens. bavukanye imigozi. Comment est-ce que Élie fuirait devant Jézabel? ni gute Eliya yari gushobora kwiruka imbere ya Yezabeli? Comment est-ce qu'Abraham, notre père spirituel, ni gute Aburahamu sogokuruza wacu mu kwizera, notre père de la foi, sogokuruza wacu mu kwizera, comment est-ce qu'Abraham, ni gute Aburahamu le père des croyants, sogokuruza w'abizera, comment est-ce ni gute qu'il a livré au point yageze ahantu d'offrir sa bien-aimée Sarah yo gutanga umukunzi we Sara et l'a déposée dans les mains de Pharaon. amushyira mu maboko ya Farawo. Et Pharaon l'a prise comme femme. Farawo amufata nk'umugore we. Vous comprenez? Murabyumva? Vous comprenez? Tu arrives à ce que ta femme, tu la donnes à un autre. Ukagezaho utanga umugore wawe ukamuha undi. C'est la Bible qui le dit. Bibiliya niyo ibivuga. Hein? Il a voulu le faire. Hein? Ça a voulu aussi Satan parce que lui, il ne fait que refaire ce qui lui a réussi. Satani we icyakora ibyo byamukundiye yongera Nous, kabisubiramo. Marek yashatse ko nawe abikora gutyo. Ariko Imana iramubuza ataramugeraho. Imana iza mu ijoro iramubwira uwo mwami umupagani. Avuga ati touche pas cette femme parce que son mari est un prophète. Je vais te détruire toi, ta maison et ton peuple. Ndi bukurimbure wowe urugo rwawe n'ubwoko Et dans bwawe. cette vision, Muri iryo yerekwa un roi païen, umupagani umwami mwebwe abana w'umupagani b'Imana muba mwifuza basi na kamaono kadogo kabwana. N'est-ce pas? iyerekwa rito ry'umwami. Mais Dieu a donné une grande vision à un païen. Ariko Imana iyerekwa rikomeye umupagani. Et il a dit, Iramubwira ngo mais Seigneur, mwami, il connaît que c'est le Seigneur. yarazi umwami. C'est pour cela que moi j'ai agi innocemment. Niyo mpamvu je nabikoze ndarengana. Il n'avait pas couché avec elle, mais il était sur le point. Ntabwo yigeze Il a dit aryamana nawe innocemment. ariko yararengana. Et il a dit, je sais. Ndabizi. C'est pour cela que je t'ai empêché de la toucher. Niyo mpamvu nakubujije kumukoraho. Mais en Égypte, Ariko mu Egiputa Satan avait réussi. Satani yageze ku ntego. Pharaon a couché avec Sarah, Farawo yaryamanye na Sara, la femme du prophète. umugore w'umuhanuzi. Pourquoi? Kubera iki? C'est parce qu'Abraham aussi est né avec des liens transgénérationnels. Kubera ko Abraham nawe yavukanye imigozi ya karande. Vous savez, chaque personne, Nivuga ngo buri muntu wese, chaque être humain, buri nyoko muntu yose il est né avec des liens. avukana imigozi. D'où, Niyo mpamvu impérativement, byanze bikunze le besoin akeneye d'un libérateur. umurengezi. Un prisonnier ne peut jamais libérer notre prisonnier. Imbohe ntiyashobora kubohora indi mbohe. Le prisonnier est libéré par celui qui est libre. Imbohe ibatugwa cyangwa ibohorwa n'umudendezo. C'est Jésus qui est libre. Yesu niwe w'umudendezo. Il peut libérer les captifs. Ashobora kubohora imbohe. Parce que les gènes qu'il portait, Kubera ko ibitemba muri we ce sont les gènes de Dieu. n'ibitemba mu Mana. Si Jésus était né d'un lit conjugal de Joseph et Marie, Iyo Yesu abyagwa guhura kwa Yosefu na Mariya, il ne libérait personne. nta muntu n'umwe yari gushobora kubohora, Kwa sababu na yeye angehitaji kufunguliwa. kuko nawe yagakeneye kubohoka. Vous comprenez? Murabyumva? Parce qu'il aurait hérité le sang d'Adam. Kuko nawe yari kuragwa ibitemba mu maraso ya Adamu na Eva. Mais Jésus est né Ariko Yesu non pas de la yavutse volonté de la chair, atari kubw'ubushake mais bw'umugore en n'umugabo, vertu de la puissance du Saint-Esprit. ariko kubw'imbaraga z'Umwuka Wera. Voilà pourquoi il est appelé le Fils du Très-Haut. Niyo mpamvu yitwa umwana w'isumba byose. Voilà pourquoi les démons le voyaient trembler. Niyo mpamvu abadayimoni bamubona bagahinda umushyitsi, Parce qu'il ne portait pas en lui le gène de servitude. kubera ko ntabwo ibyatembaga muri we byatembaga muri Adamu na Eva. Il ne portait pas en lui les gènes de servitude. Ntabwo yarahetse muri we ibitemba muri we ari by'uburetwa. Non! Oya, Il est venu libérer les captifs. yaje kubohora imbohe Parce qu'il était libre. kuko yari umudendezo. Satan n'avait rien en lui. Satani ntacyo yari afite muri Il we, était libre. yari umudendezo. Voilà, Jésus veut nous affranchir. Rero Yesu
Et le jeûne et la prière, kandi gusenga no kwiyiriza mafungo na maombi kama haya, gusenga no kwiyiriza nk'ibi haya mafungo haya uku kwiyiriza ni njia ni inzira ya kumpa Roho Mtakatifu yo guha umwuka wera ili aingie ndani yetu ngo yinjire muri na twe kutuweka huru. no kuduha umudendezo. Mais il faut être sincère. ariko ukwiye kuba umunyakuri, Il faut sentir ta misère. ukwiye kumva ubukene bwawe, Il faut sentir ta misère. ukwiye kumva ubukene bwawe. Jésus a dit aux pharisiens, Yesu yabwiye abafarisayo, ce ne sont pas les gens qui sont bien portants qui ont besoin de médecins, ntabwo ari abantu bameze neza bakeneye abaganga, mais les malades. ahubwo ni abarwayi. Si vous vous disiez bien portant, nuvuga ko ntacyo urwaye vous n'avez pas besoin de médecin. ntukeneye umuganga, Ça veut dire que vous n'avez pas besoin de moi. nuvuga ngo ntabwo nkeneye. Mais ce peuple ariko ubu bwoko qui dit, oh Seigneur, buvuga ngo mwami Jésus de Nazareth, Yesu w'i Nazareti, fils de David, mwana wa Dawidi, aie pitié de moi. ngirira imbabazi. Il reconnaît sa maladie. abamenye uburwayi Et bwe. moi, je suis le divin médecin. nanjye ndi Imana umuganga. Je suis Jéhovah. Jéhovah Rapha. Je vais le Jehova guérir. Rafa. Vous voyez, Amen. si tu ne sens pas ta misère, nutumva rero ubukene bwawe tu n'as pas besoin de Dieu. ntukeneye Imana. Dieu vient là où on veut de lui. Imana izaho abantu bayishaka. Si tu sens que tu es bien, niba wumva ko ntacyo tu ubuze n'as pas besoin de Dieu. ntabwo ukeneye Imana. Mais si tu sens ta misère, ariko niwumva ubukene bwawe et tu ne peux jamais sentir ta misère, kandi ntushobora kugera aho wumva ubukene bwawe sinon par révélation. bitanyuze mu ishurirwa,